Ikaze cyane, ikaze nanone wowe ugenda ubana natwe mu biganiro tugenda tukugezaho. Ndagusuhuje ariko nkubwira ngo ikaze cyane rwose, ndabivuga nshize amanga. Reka rero uyu munsi ikiganiro ngiye kukugezaho nyitangire gutya. Ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe. Ngayo nguko rero, wabyumvise neza cyane. Uyu munsi nkuzaniye amateka ndetse nkuzaniye amakuru meza cyane. Ngiye kukubwira amateka y'abasore b'abasitari bari bakomeye mu muziki. Ahangaha niba wabyumvise neza, tugiye kuganira kuri Urban Boys, rimwe mu matsinda yarakomeye cyane mu muziki, rimwe mu matsinda kandi yagiye asusurutsa benshi, asigara ku mitima ya benshi kugeza n'ubu. Ukimara kuvuga Urban Boys, ni itsinda ryubatse ibigwi hano mu Rwanda mu muziki wacu ndetse no muri Afurika. Reka rero ntangire nkubwira ngo iri ngiri ni itsinda ryatangiye muri 2008, ritangirira mu majyepfo i Huye, ahazwi nk'i Butare, hariya mu majyepfo mu mujyi wa Huye. Ni itsinda ryatangijwe n'abasore batanu harimo Lino G, Scott, Safi, Nizo ndetse na Humble Jizzo. Iri ngiri rero ni itsinda ariko ryagiye risa nkaho bitandukanya. Bari abasore batanu, nyuma baza kuba batatu. Uyu nguyu Lino G ndetse na Scott bavuyemo baragenda, hanyuma hasigara Safi Madiba, Humble Jizzo ndetse na Nizo Kabosi, ari nabo twamenye cyane nka Urban Boys. Abangaba baririmbye indirimbo nyinshi harimo nk'iyiswe Icyicaro. Iyi ngiyi ni indirimbo yanababereye nka tike ibageza mu mujyi wa Kigali. Ukira uragenda, nari naguhaye mu mutima wanjye, ndawugenda tubiri. Aba basore rero bakimara kugera mu mujyi wa Kigali bagiye baririmba indirimbo nyinshi zatumye tugenda tubamenya. Ahangaha nakubwira nk'iyitwa Sindi Indyarya, Umwanzuro, Ibaye ndetse n'izindi nyinshi zigiye zitandukanye. Iri ngiri ni itsinda, nk'uko nagiye mbikubwira, ryagiye ryubaka ibigwi riramenyekana nyuma y'uko abasore babiri bavuyemo, nabakubwiye ni Lino G ndetse na Scott. Hanyuma ryaje gushinga ibigwi nyuma y'uko basigaye ari batatu, nabakubwiye ni Safi Madiba, Nizo Kabos wari uzwi nka Nizo, Safi wari uzwi nka Safi nyine, Humble Jizzo wari uzwi cyane kazina ka Nizo. Aba ngaba rero bakimara kugera i Kigali bagiye bakora ibintu bihambaye, umuziki wabo uba intangarugero hano mu Rwanda ndetse n'imahanga, irwota amasimbi bajyayo bakora indirimbo zikomeye. Abangaba bagiye bafata ibihembo bigiye bitandukanye, ariko icyo twakwibutsa ni nk'igihembo cya Guma Guma Superstar, igihembo cyagiye cyegukana abasitari bakomeye nka Knowless, Safi Madiba ndetse n'abandi bagiye batandukanye twagenda tukubwira. Aba basore rero nubwo bari batatu, ariko muri 2018 ndetse mu mpera za 2017 niho uyu nguyu Safi Madiba, umwe nyine mu bari bagize iri tsinda, yaje kugira gutya avamo ajya kwikorera umuziki we. Ni umuziki yatangiriye hariya mu gihugu cya Canada. Ariko nyuma y'uko Safi Madiba ava muri iri tsinda ntibyababujije gukora, hari hasigaye Nizo Kabos ndetse na Humble Jizzo, nabo bakomeje kugenda bakora umuziki wagiye ushimisha benshi. Ahangaha twakubwira nk'indirimbo yiswe Kigali Love You, ni indirimbo yagiye nyine ishyirwa hanze na Nizo Kabos ndetse na Humble Jizzo ubwo Safi Madiba yamaraga kuva muri iri tsinda. Is a pro. If you're not for this one, pharmacy. Nyuma rero aba basore uko bagiye batandukana gake gake, habanje kuvamo Safi Madiba, nyuma. Bagiye basigara ari babiri, Nizo Kaboss ndetse na Humble Jizzo, ariko nabo nyuma baje kuburirwa irengero. Kugeza n'ubu itsinda rya Urban Boys turyumva mu mateka, ariko nyine ukimara gucuranga indirimbo zabo buri wese yiterura hejuru akakubwira ngo indirimbo izo ngizo izo nyine. Ariko ubu ngubu nta mateka yabo tuzi. Reka tubabwire ko turabakumbuye rwose, bazongere biyungunganye, bitererekanye, maze baze baduhe umuziki, kubera ko imiziki yabo twarayikunze. Ngayo nguko rero, nawe bana natwe kugira ngo amakuru y'aba star aza tuyakugezaho gatanu ku kandi. Ntiwibagirwe gukanda subscribe. Reka ngusigiremo uyu muziki, ugende uwumva maze ukugere ku mutima. Jah bless. Urban Boys, Dr. Jack Production. Mibanje Jesus Christ, Judas ya Bota Walda, Ababila na Bwasha Bwasha Mibanje, Yatila Bloda kama Ota Afu Mibongodeya. Iyo ndabaga njye ndi kumwe nawe, turi babiri turi kuganira, isura yawe yabaga ari nziza, ariko ku mutima atari heza. Wahisemo kugenda unshinga njyenyine, kandi naragukunda ari we wenyine.